Indimu ikungahaye cyane ku butare bwa potassium, calcium, copper ndetse ikagira na vitamine A, B na C ndetse na fer. Ikindi kandi indimu ni urubuto rutagira ibinure bibi. Indimu zongera ubudahangarwa bw'umubiri. Impamvu ituma indimu yongera umubiri ubudahangarwa ni uko indimu ari isoko karimano ya vitamine C. Iyo vitamine C ikaba ifasha mu kurinda umubiri indwara. Indimu zirinda indwara zifata urwungano rw'inkari n'utuntu tumeze nk'utubuye tujya mu mpyiko. Indimu ifasha mu gukora inkari nyinshi. Iyo umuntu anyoye amazi arimo indimu bituma ajya kunyara cyangwa kwihagarika kenshi. Uko kwihagarika kenshi bifasha mu gusohora udukoko tubi twa bakteriya mu mubiri. Ibyo rero bikagabanya ibyago byo kurwara indwara zifata urwungano rw'inkari. Ikindi kandi ayo mazi arimo indimu ni meza ku mpyiko kuko agabanya ibyago byo kugira utuntu tumeze nk'utubuye tujya mu mpyiko cyangwa se kidney stones. Niba rero umuntu yarigeze guhura n'icyo kibazo cyangwa afite impungenge zo kuzahura nacyo, yagerageza kujya anywa amazi arimo indimu yamufasha kukirwanya. Indimu ifasha abantu bakunda kubabara mu ngingo. Hari abantu bakunda kugira ikibazo cyo kubyimba mu mavi cyangwa mu bujana. Ibyo akenshi ngo biterwa n'uko icyitwa uric acid kiba cyabaye cyinshi aho hantu, indimu rero ikaba yifitemo ubushobozi bwo kuyigabanya. Indimu kandi inongera umuntu imbaraga, akaba yanakora siporo bityo akagabanya indwara zifata mu ngingo. Indimu zifasha abantu bashaka kugabanya ibiro. Abahanga bavuga ko ibyitwa pectin fiber biba mu ndimu bigabanyiriza umuntu ubushake cyangwa ipfa byo kurya. Iyo rero umuntu ashaka kurya cyane ni imwe mu ntambwe zo gutakaza ibiro kandi mu buryo bwiza budahungabanya ubuzima bwa muntu. Hari n'abavuga ko indimu irwanya ibibazo by'igogora rikagenda neza. Indimu ifasha mu kugenzura aside mu mubiri cyangwa se acid balance. Iyo umuntu afite aside nyinshi mu mubiri we, biba bimwongerera ibyago byo kugira ibibazo by'uburwayi bitandukanye harimo no kubabara mu ngingo, za diabete, kubyimba cyangwa se inflammation, indwara z'amagufa, indwara z'uruhu n'ibindi. Mu bwoko bw'indimu ubundi igizwe na aside. Iyo igeze mu mubiri w'umuntu ihinduka alkaline. Abahanga basaba umuntu kunywa amazi arimo indimu n'umunyu kuko byombi byifitemo aside ku rwego rwo hejuru, ariko bihinduka alkaline kandi bifasha kuringaniza aside mu mubiri. Indimu ifasha mu bijyanye n'umuvuduko w'amaraso n'imikorere y'umutima. Vitamine n'ubutare bitandukanye biboneka mu ndimu bifatanya mu gutuma umutima ukora neza. By'umwihariko potassium iba mu ndimu ifasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso mu gihe wageze hejuru. Naho vitamine C ikagenzura ibinure bibi cyangwa se cholesterol mbi mu maraso, ikanafasha amaraso gutembera neza mu mubiri. Indimu ifasha mu bijyanye n'umuvuduko w'amaraso n'imikorere y'umutima. Vitamine n'ubutare butandukanye biboneka mu ndimu bifata mu gutuma umutima ukora neza. By'umwihariko potassium iba mu ndimu ifasha kugabanya umuvuduko w'amaraso mu gihe uri hejuru cyane. Naho vitamine C ikagenzura ibinure bibi cyangwa se cholesterol, ikanafasha amaraso gutembera neza mu mubiri. Indimu yarinda ibibazo ufite aho bihuriye n'umutima harimo no guturika kw'imitsi yo mu mutwe cyangwa se stroke, kurwara umutima bitunguranye cyangwa se heart attack, ikanasukura amaraso mu buryo busobanutse. Indimu ifasha mu kwita ku buzima bwo mu kanwa. Usanga abantu bahora barwanya za bakteriya zijya mu kanwa zikaba zihatera impumuro mbi, bibyara n'indwara zo mu kanwa zitandukanye. Amazi arimo indimu yafasha kurwanya icyo kibazo kuko ikora nk'umuti wo kurwanya bakteriya. Indimu ifasha mu buzima bw'umusatsi n'uruhu.
Vitamine C ni ikintu cy'ingenzi mu buzima bw'uruhu bw'umuntu, kuko irurinda kurwara kanseri zimwe na zimwe zifata uruhu. Ikindi kandi iyo vitamine C ifasha umusatsi n'uruhu rumera. Ikindi kandi iyo vitamine C ifasha umusatsi n'uruhu rumera nk'umusatsi guhorana ubuzima bwiza. Nk'uko tubikesha urubuga rwa calvin.com, hari abafata indimu nk'intwaro yo kurwanya indwara z'ibyorezo nka kolera. Ubushakashatsi butandukanye bwagaragaje ko hari ibihugu byo muri Afurika y'Uburengerazuba bikoresha umutobe w'indimu nk'intwaro yo kurwanya kolera, cyane ko ari icyorezo gikwirakwizwa na bakteriya. Ikindi kandi uwo mutobe bawukoresha nka antibiotike. Hari nubwo bakoresha indimu mu kwirinda indwara ziterwa na virusi cyangwa se nk'ibicurane. Ikindi kandi iyo vitamine C ifasha umusatsi n'uruhu rumera nk'umusatsi guhorana ubuzima bwiza. Nk'uko tubikesha urubuga rwa calvin.com, hari abafata indimu nk'intwaro yo kurwanya indwara z'ibyorezo nka kolera. Ubushakashatsi butandukanye bwagaragaje ko hari ibihugu byo muri Afurika y'Uburengerazuba bikoresha umutobe w'indimu nk'intwaro yo kurwanya kolera, cyane ko ari icyorezo gikwirakwizwa na bakteriya. Ikindi kandi uwo mutobe bawukoresha nka antibiotike. Hari nubwo bakoresha indimu mu kwirinda indwara ziterwa na virusi cyangwa se nk'ibicurane. Mwakoze cyane kora subscribe kuri iyi channel kugira ngo utange nkugezaho utuntu tw'ubwenge nk'utu ngutu.